nyasi ndi hano kugira ngo dususurutse abageni bacu n'abandi bose babonereho. Vino tu fata
sangwe zindi chire nguhimenye
mutima wanje oh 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 mutima kumarorahera mutima wanje Yeah.
dusabe papa yegere hariya dusabe umukiri gitana ngo wadufashije abatengo batari ku meza batonze umurongo bose bakomera amashyi muri muhanga cyane uraririmba nka shitana atarava mu ijuru yakipfara neza ariko ubu ngubu ntabwo mvuze ubu yarakandagira aho akiri kumwe n'imana atari ivumbo yaririmbaga ngo amajwi magana urakoze imana iwe umugisha nawe shimiye imana imana wasenze yarakumvise reka dusabe vava be hafi saba umukwe n'umugeni nawe muyambwe ngo ntabwo ashaka ko umugabo we atahira hano mu ruganiriro rwa rwifura ngo arashaka kumugeza ikambere akamwere ko kuko akubita karamereza uruhiri akamwere kuko atatura udusuna hanyuma nugera ku nkingi yambona bihita utebuka utahane na so urumva mukwe mwiza nugera ku nkingi yamwikoreza ukomeza nugera kuri mbona bihita uhita utebuka utahane na muzehe mwinyarukire imana ibahe umugisha Naomi hari indirimbo ngiye kugushyiramo bayishyiremo rwose uyibyinane na sheri munyaruke uyu munsi ni uw'ubukwe nta soni n'iz'abanyabyaha batamanye imana ukabyinane na bebe ugende n'ubundi ntitujya tunagaruka mu rugo tujye tukareba wambaye ibyanganga byiza bishimye mugabo wafite igikombe ntahuriye na ba Ronaldo na ba Cristiano nako na ba Messi we yatwaye Ballon d'Or zirenze ibindi kuko wayiherewe ayihawe na sheri ababo baba bari aho ngaho bambaye na kwa kundi ariko wowe mutetesha hanyuma vava aradufasha ishongore baririmba twagiye abantu batari meza muraduha amashyi